Abakunzi bacu murakarama. Wenda ntabyo waruzi, gusa abantu 13,500 bapfa buri mwaka kubera gusinda, kandi aho ni muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika honyine kubera inzoga. Uyu munsi tugiye kureba ngo bigenda bite iyo umuntu anyweye inzoga agatwara imodoka, bigenda gute mu bwonko bwe, kubera iki bibujijwe, n'uzabaza wese akaba azakubwira ko ari bibi cyane. Nshuti Divine Muheto ni Miss Rwanda, ati ndashimira abambaye hafi bansengera nabo twari kumwe mu bibazo byose, mureke dufatanye kwiyubakira cyangwa se twiyubakire igihugu cyacu cyiza, tunywe rese tumwe gake. Nuko yanditse muri iki gitondo ku rubuga rwa X, ntabisubiyemo muribuka ibyamubayeho. Nta kindi wongeyeho, nitwa Ismael Mugisha, hano wakurikira ibiganiro, inkuru zigezweho kandi n'amasomo y'ubuzima, kugira ujye ubona ibiganiro byacu byiza nk'ibi mu buryo bworoshye. Reba munsi y'video ahagana iburyo ahantu handitse ijambo subscribe, urahakanda ubundi witurize, ntabwo uzongera gucikwa na rimwe. Tumaze kuba 13,000. Bigenda bite iyo umuntu anyweye inzoga agatwara imodoka, bigenda gute mu bwonko bwe? Buri kinyobwa cyose gisindisha kigiramo ikinyabutabire cya ethanol. Iki kinyabutabire ni ikinyabutabire kibasira cyane ubwonko nk'urugingo rw'umubiri. Igihe wanyoye iki kinyabutabire kihutira mu maraso kivuye mu nzoga, ubundi kikaba kigeze mu bwonko, uhita gitangira kubangamira uburyo ubwenge bwawe bukoramo. Niyo ntego ya mbere. Gikoba mu nkokora uburyo utekereza, gushyira mu gaciro, kandi n'uburyo imikaya yawe, imitsi ikoramo birahababarira. Imikaya byose bihera mu mutwe. Agacupa rero kamaze kukugiramo, wihutiye mu modoka ngo urebe ko wagera mu rugo kare cyangwa se ikindi kinyabiziga. Mu bwonko hatangira kubaho ugukererwa ku gihe bitwara ubwonko bwawe ngo bufate umwanzuro w'ukuntu uritwara mu kintu runaka cyangwa se ugiye kwitwara mu kintu runaka. Ibi bintu ni ibintu bituma bigukomerera cyane igihe usabwa kugira igikorwa ukora byihuse bitewe na situation iri mu muhanda. Birumvikana, turi mu modoka, uradutwaye, niho tugeze. Uburyo utekerezamo byatangiye kugira ikibazo, uburyo ufata imyanzuro ku byo wumvishe nk'amajwi, nk'amahoni, urugero y'ibindi binyabiziga bitangira kugorana. Ibi ni ibintu byongera amahirwe yo kwisanga warengeje umuvuduko cyangwa se kutita ku bimenyetso byo mu muhanda. Uburyo uba uri gutekerezamo, kugenzura vola, gufata feri, kongera umuriro w'imodoka mu buryo wagenye cyangwa se ushaka, bitangira kukugora. Byose ubikora usa n'umpuzagurika, bigenda uko utabishaka. Usibye n'ibyo, amaso atangira kutareba neza, ibisa n'ibihu biza mu maso, n'ubundi biba bishobora gutuma utabasha kureba neza cyangwa se ngo umenye intera iri hagati yawe n'abandi mu muhanda. Ntibigarukiraho, hari nubwo wumva uzungera, wigeze witegereza umuntu uri gukata 8, kuzungera n'ibisa n'ibitotsi bikwataka, byongera amahirwe yo kuba wakisanga usinziriye igihe utwaye. Nta muntu uzakubwira ko kunywa warangiza ugatwara ikinyabiziga ari byiza. Ni ibintu bibi cyane kandi bihanwa n'amategeko, rimwe na rimwe hazamo no gufungwa. Dore impamvu: kwisanga utwaye wasinze ni ibintu bishobora gutera impanuka kandi no gusiga cyangwa se gutwara ubuzima bw'abandi. Gutwara ikinyabiziga ufite ikigero cy'ibisindisha kingana na 0.08% mu maraso cyangwa se hejuru, ahantu henshi ntabwo byemewe. Gufatwa byakugiraho ingaruka nk'ucibwa amande, kwamburwa uruhushya rutwara ikinyabiziga burundu, ndetse no gufungwa. Ntitwabura kuvuga ku mafaranga atakarira mu kuvurwa, amande, ndetse no gusana ibyangizwa n'abantu basinda bagatwara. Abantu benshi bagirwa inama yo kutegera vola ngo batware igihe cyose bisanze basinze. Amategeko yose akumira abatwara basinze yose nayo kurinda buri wese ukoresha inzira nyabagendwa. Murage bugira mu rugo amahoro. Ibiganiro bya hano iyo ugize icyo uvanamo, ujye wibuka guhereza ikiganiro like, kuko bigifasha kugera ku bantu benshi. Ibyo tumaze kubimenyera. Gahunda ni imwe, mukore subscribe muri benshi, biduhereza umuhate n'imbaraga byo kubaha ibiganiro byinshi. Dusubire mu bindi biganiro, mube amahoro naho gutaha.